Kwangiza ntibaguhereza muri abo ngabo, ntago mbamo, Lovely. Ntago wabamo. Mu by'ukuri wenda mu ndirimbo yawe iratanga ubutumwa ko abo mutangana mutanaryamana, ndetse mutanakundana. Ni iki kintu ubona cyabuze mu rubyiruko ruri hano hanze? Kuko tugenda tubona abantu baterwa inda bakihakanwa. Ni iki kintu ubona cyabuze nka Lovely uri mu rukundo? Ikintu cyabuze ni imyumvire. Abantu bari kumva nabi, turashukwa n'urubyiruko. Ewana ye, nakubwira ngo okay, abantu ubuto bwacu buri kudushuka, kandi mu by'ukuri ntabwo byagakwiye kuba byakabayeho. Ewana, turi kugenda ubundi ukuntu iyo ugerageje kwimenyereza ikintu kikugiraho ingaruka. Ariko mu by'ukuri kugira ngo dutere imbere, turwanye n'inda zitateganyijwe, turwanye iryo hohoterwa, ni uko tugomba kwifata twebwe ubwacu nk'urubyiruko. Ya, nibyo. Ni ukuvuga ngo tukifata nk'urubyiruko. Mu by'ukuri tujya duhura n'ibibazo, tukagira tukabibona muri rusange. Ni iki kintu wowe wabonye aho uri wumva mu bantu bazumva indirimbo zawe bazakurikira ubutumwa burimo kugira ngo izo nda zikumirwe? Ikintu nabonye ahantu kiri urubyiruko, turi kumva ko ibintu turi kwangiza kandi ntabwo ari iby'ukuri. Ukabona umuntu ukagira ngo ni mukuru, nabivuze, ariko mu by'ukuri ntabwo mungana. Kugira ngo nimba mutangana, wigirana ubushuti bwinshi nawe kugira ngo ba bantu batababona kenshi cyane muri gukominikana, niho hahandi haturuka kwa kuza guterwa inda zitateganyijwe. Ya, navuga ko ari nk'ibyo ngibyo. Yenda mu rundi ruhare navuga ngo abamama n'ababyeyi nabo nabasigira ubutumwa, mbabwira ngo ana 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 wantanye umwana ko byaranye, ana ujya kubunga imihana, urara amajoro wibera mu tubari, ukanana umwana. Ni ukuri garuka oziya, naragukumbuye, uyagabanya. Ey, kumutatira aragushaka, akeneye ibere. Dore imirimo wakoraga nijye uba usigaye uyikora. Iyo akeneye kurya nijye umugaburira, yashaka kunywa ibere nkabura uko ntifata. Ese mbwira, ibigabo muhorana gisa n'igihe uyaha? Oya. Ana mbabarira, ni wowe dufatanyije uru rugo. Njya mbabona bikambabaza, ababyeyi n'abana babo. Oh, agafata ikibondo akakijugunya, disi ntamarira iyo mbibona. Oh. Mumbabarire urubyiruko, muradutoza umuco mubi, yeah. Izo ni impanuro, munyumve. Urakoze cyane. Watubwiye ko ufite gatanya. Gira ubutumwa bwa nyuma usigira abakunzi ba Inshuti TV, ndetse unabakangurire, ndetse unagire imbuga nkoranyambaga ubarangira bakubonaho kugira ngo bigende neza utarengeje igihe kinini. Mu by'ukuri urabona iyo ukunze umuntu uramwubaha, kubera ko muba mwahereye kera umubwira ko utazamuhemukira. Byubahirize kugeza mu busaza bwawe, nibwo butumwa naguha. Pana ibintu byo gutanga ko turabashungera iyo muri gutandukana, ntabwo ari byo by'ukuri. Ok, nka Lovely mwasanga ku mbuga nkoranyambaga, Facebook, WhatsApp ni Lovely. Ewana, ibintu bisigaye mubimarire tujye imbere. Murakoze cyane, dushimira Lovely. Inshuti bakunzi ba Inshuti TV, tubibutsa gukora subscribe, share, comment kugira ngo tubagerere henshi, tubafashe, tuzamurane, dufatanye ukuboko, dutere imbere.